Banyarwanda banyarwanda kazi aho muri hose ndabasuhuje ari majyepfo majyaruguru iburasirazu iburengero bwaryo mwese ndabasuhuje n'abari mu mujyi wa Kigali ntibagiye n'abari hanze y'u Rwanda bari Burundi Buja ndetse n'abari mu bihugu bitandukanye muri Afrika muri Asia za Oceania Europa Amerika n'ahandi mwese mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero muri podcast 250 aho tuganira ku ngingo zitandukanye zagirira umumaro sosiyete, twaje tugiye kuganira ku indwara yateye mu bakuru, mu bana, mu bakecuru, mu rubyiruko, indwara izazana ingaruka nyinshi kandi zatangiye no kugaragara. Iyi ndwara nta yindi rero tugiye kuganiraho ndayita indwara, ariko si indwara, ni ingeso mbi, indwara cyangwa si ingeso yo kohereza amafoto abantu bambaye ubwambure, ubwo niba ari ukubwambara, niba ari no kubwiyambura simbizi, ubwo ni ibintu byo kwifata amashusho abantu bambaye ubwambure. Ni ingeso yadutse mu bana, mu bakuru, mu bakecuru, hose birahari. Ni ibintu bikomeje rero kuzana ingaruka nyinshi, bityo nkavuga ngo reka tubiganireho turebe ingaruka z'ibi bintu. Ubikora wese abikora ziko igihe kizaba kimwe ibyarimo byose akicuza. Sasa mbere yuko dutangira reka twibukiranye ku bintu nk'ibi byabayeho no mu rwa Gasabo. Hari ibintu bibaho bya buri munsi, usanga ku mbuga nkoranyambaga abantu bari kugenda bahererekanya amashusho ameze gutyo, abakobwa, abahungu, no mu bakecuru byagezemo. Ndabyibuka ari umukecuru wo mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu. Uyu mukecuru ngo yagize gutya ngo yari afite ifoto ngo yambaye ubwambure, niba yari yambuye ubwo ntago nzi niba ari ukwambara ubwambure, ngo iyo foto yagurishwaga muri karitsiye. Barabemeraga bakaburara kugira ngo babone ifoto ngo y'umukecuru wiyandaritse. Uyu mukecuru kandi yari afite mu myaka hagati ya 55 na za 60. Iyo foto yagurishwaga amafaranga 600 muri karitsiye. Abaturage baraburaye ngo babone ifoto. Umukecuru asebye umuryango gutyo, asebye abana bakwe, asebye abantu bose, umugabo we na karitsiye yose arayisebya. Murumva rero iki ntabwo ari ikibazo cyo mu rubyiruko, ntabwo ari ikibazo cyo mu bakuru gusa, ni ikibazo rusange, bityo tuba tugomba kugishakira umuti. Ariko ubikora wese amenye ko izi ngaruka zizamugeraho kandi igihe kizaba kimwe. Iminsi y'umujura bayita 40. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ku ngaruka zo gufatira ibyo bintu abantu bajya bafata, ni uko ushobora kubyoherereza umuntu utari we. Hari inkuru y'umukobwa ngo uyu mukobwa yakundanaga n'umuhungu ngo bakundana, ngo umusore amubwira ati rero wa mukobwa we gira ibyo ugira unyoherereze dore. Nuko umukobwa aragenda agira ibyagira, ariko ngo babigiraga inshuro nyinshi, nyine byari byarabaye ingeso. Umunsi rero waje kuba umwe, aya niyo mpamvu byamenyekanye. Umukobwa yaragiye agira ibyagira, amaze kugira ibyagira arohereza yigira no mu bindi agira ngo yoherereje umusore bakundana, kuko ba kari akamenyero. Kumba umukobwa yabyohereje muri groupe asengeramo, groupe bamo abantu benshi bo mu muryango w'ababyeyi be n'abandi, abantu bamuzi nk'umuntu w'umumarayika gusa. Kuva icyo gihe umukobwa yahuye n'ikintu bita depresiyo, agahinda gasaze kamumereye nabi, na n'ubu abantu bavuga yuko atazigera akira icyo gikomere yiteye. Mw'abantu mwe rero ibyo bintu na mbere y'uko bifata ubundi sinzi ubundi baba bifata bari mu biki, mbere y'uko ufata ibyo bintu ujye utekereza atari ku bundi. Ubundi ibi bintu byohereje tubare nkabyoherereza nka bosi tubare ufite umukoresha. Ubundi ibi bintu byagenda gute? Ikindi kintu niba uri umukobwa ugiye gukora ibi bintu ujye utekereza atari ku bundi. Ibi bintu bigeze nko kwa data bukwe, nk'iyi video cyangwa iyi foto ikazagaragara mu gihe cyo kunegosiya inkwano, harya ubundi ubwo wabantwaye niyo nabongezara? Simbizi niba hari uwagutwara. Ni ukuvuga ngo bitari n'umukobwa n'undi uwo ari we wese, ubundi foto uba utapostinga kuri stati, ifoto uba utakwereka abantu ngo be proud, video uba utakwifuza kubona uri nk'ahantu muri interview cyangwa uri gupresenta, ubundi uyifata uri mu biki?
nukuvuga ngo ikintu taba proud ko warebera muri public ahantu hari abantu bose, dear friend, icyo kintu ntukagifate. Ikintu cyakaruro kingaruka zo gufata ibyo bintu abantu bafata nuko urukundo burimo rubigukoresha ejeje ubundi rwarangira. Mu rukundo burya n'abantu baratandukanye, hari abantu batandukana bagakomeza bakaba imfura, ariko nyine hari n'abantu batagira umutima ku buryo nyine avuga ati ngiye turanatandukanye, reka rero nanjye ngusebye. Nuko ibyo wamwihereye nyine akagenda akaguteza abantu, agasharinga abantu bose, bikajya ku mbuga bitazigera binavaho, ubwo tayari nyine urumva isura yawe bayangiritse, abuzukuruza bawe bazabibona, abana bawe bazabibona, ubwo nyine ubuzima bwawe bushyizemo icyasha, kandi sinifuza yuko washyiramo icyo cyasha. Bityo rero icyo kintu cyo kizirikana uwo muntu ubyoherereza, wari umukunzi yavamo umwanzi, nta mwanzi w'igihe cyose yego, ariko nta n'inshuti y'igihe cyose. Ushobora kuba ufite umutima mwiza uvuga ngo njye sinabikora sinabyoherereza abandi, ariko burya hari ubwo uwo muri kumwe ashobora no kubikoresha nk'intwaro yo kugusenya kugira ngo unamugarukire nyine akabihereza abantu, ugasanga urasebye. Ntabwo ari uguseba gusa binakwicira izina ryawe byica icyubahiro ufite. Ingaruka rero za gatatu uba utagomba no gufata ibyo bintu abantu bafata ni uko ifoto idasaza. Bibe ryari iyo foto izaza, abantu barabika iyo foto, uba ufata n'ujye uyifata ujye umenya yuko uyitanze, ubwo nyine uhaye abantu uburenganzira bwo kuzayikoresha iteka. Ikintu cya kane ku ngaruka zo gufata ayo mafoto abantu bafata bagaragaza ubwambure bwabo, ni uko ushobora gusabwa ingurane kugira ngo ibyo bintu byawe bidashyirwa ku karubanda. Umuntu ushobora kubwira ati ngiye urampa amafaranga na gutya kugira ngo iyi video ntayishyira hanze, niwirangaraho ndayishyira ku karubanda kandi bakwanjame, ugasanga nyine imitungo yawe irahagendeye. Cyangwa bakakubwira bati nyine birasaba yuko turyamana ukananyongeza n'amafaranga kugira ngo ntayishyira hanze. Icyubahiro kiragora kandi ibyo bintu birasebya cyane. Ndabizi bizarangira benshi bafashe amafaranga bakayohereza, kandi niyo foto baba bakiyifite n'ubutaha bakongera bakagusaba andi, urumva nyine umuntu ababonye ahantu azajya akama amafaranga uko yishakiye. Iyo foto aba afite cyangwa iyo video aba afite kiba ari intwari izamuha amafaranga, kuko abikoresha bigukangisha nawe, kuko uzi ibyo wakoreyemo. Rero ukavuga uti nyine homba homboka. Ikintu cya gatandatu rero kigendanye n'ibintu byo gufata amafoto abantu bafata bambaye ubusa cyangwa bambaye ukuri, nuko amafoto y'ubwambure yakwicira izina ryawe cyangwa se yakwica isura ufite muri sosiyete. Bibe ku kazi, bibe muri sosiyete muri rusange, nta muntu uzigera kuba hayamaze kubona washyize ubwambure bwawe ku karubanda. Niba wabushyize ku karubanda nyine uba wamaze kwishyira, uba wamaze kugaragaza ubwambure bwawe, nawe ubwawe uzajya wiheza, uzajya uhora wibona muri iyo shusho y'ubwo bwambure, uzajya kubona muri iyo shusho, ubundi mwa muri mu biki. Ingaruka rero za karindwi zo gufata ayo mafoto y'ubwambure abantu bajya bakora, nuko amafoto nk'aya cyangwa video nk'aya yanagufungisha. Ubundi biterwa n'igihugu, ariko mu gihugu cyacu ibintu by'ubwambure cyangwa by'urukozasoni ntabwo byemewe. Ibyo bintu ushobora kubifata waruzinguri muri enjoyment bikarangira unabifungiwemo. Muranabyibuka hari umukobwa wigeze gufungwa ariko yarafunguwe. Rero ibyo byose abantu baba bari mu byaha, ntabwo ibyo bintu byemewe gukoresha gukwirakwiza amafoto y'urukozasoni mu ruhame. Ubwo rero n'uyu unabikora ujye uzirikana ko bitari uko bizica izina ryawe gusa, byanagufungisha. Ubwo rero ibyo bintu sinzi n'impamvu abantu baba bakomeza kubikora, ariko ngo urukundo ni impumyi ubwahari hari abageramo bakaba impumyi, ariko niba urwo ari urukundo ubwo ntarwo ari urukundo. Tunakomereje ku kintu cya munani, nk'uko twari turi kuvuga ngo urukundo ni impumyi, kohereza amafoto yawe y'ubwambure ntabwo ari byo bigaragaza urukundo. Hari abantu bavuga bati ngewe ngo nzohereza n'amafoto y'ubwambure ngo abone yuko ankunda,
ubwo urwo rukundo ruzagaragarira mu bwambure harya ubundi urwo ni urukundo cyangwa ni ubusambanyi simbiza ababizi mutubwire muri comment ibyo ro ntabwo ari byo bigaragaza urukundo niba ari kukundo urwo ntabwo ari urukundo bimenye ko urwo atari urukundo umuntu uzagusaba nayo ma video ukayamuha azari kunyuzamo ubwo nyina azaba yamaze no kukubona nubwo ejo yazongera akayagusaba ariko aba yamaze kukubona mu mutwe ukomeze ubwo nyina iba ari red flag ikintu cyakenda rero kibi bintu by'ingaruka ubundi ibintu by'ama video y'abantu bambaye urukoza soni ntabwo ari umuco w'i Rwanda ibi bintu sinzi niyo byavuye kwanza ariko ntabwo byahoze mu muco w'i Rwanda kandi agahugu katagira umuco karacika ubwo rero niba byageze no mu hakecuru dupaying attention ibintu bitazakomeza kugera mu bantu bose kuko ibaze igihe kizagera abantu ugasanga abantu ama video yabo yose ari hanze undi baba ari mu biki ingaruka ya 10 rero y'ibi bintu abantu bifata nuko amafoto y'ubwambure atakaza agaciro kawe cyangwa se bigaragaza yuko utiyubahisha nyine none zura fata abantu ubuhe bubundi kuma muri mu biki rero ntabwo ibintu biba bikwiriye ntabwo umuntu abagomba kugushuka ngo nyoherereza uzabigusaba uzamenye ko agushuka kandi sinzi imyaka ufite ariko uri mukuru ibintu uyu ujya kubikora uzabikora uzirikana ko izi ngaruka 10 zanarenga byanze bikunze imwe muri zo bizatinda kubeho hari nini ngaruka iherekeza ibi byose no kuba wakwiyahura byabayeho mu bihugu bitandukanye hari abana biyahuye bitewe nuko abantu birwaga babaserereza bitewe n'amashusho yabo y'urukoza soni bashyize ku karubanda nawe rero kimwe nk'abandi ushaka kubikora ejo bundi ugasanga abantu baragusetse cyangwa se isura yawe irangiritse cyangwa se uhombye byinshi mu byo wari ufite byose bitewe n'ifoto cyangwa video washyize ku karubanda ugasanga nyina gahinda karakwishe ukavuga uti nubundi nta myaka 100 ukaburi yahuye ibyo byose rero nubundi ntaho biba biganisha no kuba waziyahura ubwo biba biganisha ku rupfu nyaboneka nyaboneka ibyo bintu umuntu uzigera bigusaba iyo ni red flag nta bindi byo kurenza kuri ibi rero ibindi wagira warenza watwandikira muri comment tugahana ibitekerezo nk'uko iki kigano podcast 250 kigamije guhanirwamo ibitekerezo ndabashimiye kuba mwabanye natwe tuzahora mu bindi biganiro nibutsa yuko gukora subscribe ari byiza ariko no kutabikora nta kibazo ikindi kiganiro cyagufashije wacyohereza inshuti zawe kugira ngo dutabare urubyiruko dutabare societe dutabare ahazaza h'abanyarwanda tugire societe itekanye murakoze kumva iki kiganiro duhurire mu bindi biganiro.